Ntayo muhaye kutamenye kuba abantu kubanda utariko ntivuze ko mbuze uburenganzira bwa. Okay, ngombira hano wayikwereye. Ibyo se birakureba. Nago bindeba. Ako waretse ngo gacapa. Kugerute. Ndabakanyirukana ko nubundi ba. Amenyere gucapa amasafuriya se nanye nda amasafuriya. Nubundi baratunyirukana. Ko mwakundanye nawo bakira. Ngira ku gikapa. Eh, atasiyo. Ako nawe reba nuse ubuzima bwa na William muzabo bamukugeza ryari kabone niyo mwaje aho iyo hanze ubwo muzabana mudakundana mpaka ryari nyamara nge ndagukunda twava hani Kigali tukigendera tukajya kubaho nkuko Adam na Eva bari babayeho. Wawe nyine no guhangana nawe birashoboka ko birari nge byareme ariko baravuga ngo nabihanga biri mu nkoni imwe ngo bakuricamo nabihanga biri mu nkoni imwe sha sinzi bwo nyine nuko bimese washyira mu musobanuro ibyo uriya musista wiwe ndabyumvise ibintu ni karande mu miryango yanyu se kibi we ihangane dewe ihangane ihangane tugiye kugerayo ihangane tujye kugerayo ihangane se mana cyangwa se tuba twicaye hano gatoya se cyane cyane urwaye bwawe kuko ni gatiki ko mbona wangu karemba ndiyo nkungu tuve kwa muganga nta ndwara nimwe babonye kandi turi kuza mu nzira ukaza warembye ubu urumva turi gukora iki kuko kandi murenzi namuhaye amakara ngo aze kuyaguhereza ndi gutekereza ko ashobora kuba ari uburozi kandi ngo ntabwo uharutse ariko njyewe nahise nikuramo ko ari uburozi ariko nkurikije ukuntu ndi kubona ugumya kuremba kandi no kwa muganga bakaba babuze indwara ndiho ashobora kuba barakurozi nuko ushobora kuba wararozwe ngaho ndebe nicyo kintu kiza kigufata ubira gutyo ute ukamubwira uzima reka twakujya gusubira kwa muganga turebe abantu bavuze nyine basanzwe bavura ibintu by'uburozi sibyo tuzaga ndi mujyaneyo urabona ko barandize nese ubwo ndari iki niba tujya kwa muganga ukabura indwara kandi ko mu karemba ubwo urumva byaba ari ibiki nanjye byanyuvi muri iki hoya ihangane nese ko nta mafaranga mfite amafaranga ufite ihangane sibyo ndaza kureba ukuntu ndareba ukuntu nashakisha amafaranga twanababwira kugira upfe tukababwira bakaba wenda sinzi niba abana dukopa ntabyo nzi ariko tugereyo icyangombwa ni uko wababaye muzima sibyo turebe ko byibuze bakuvura uwo wamaze gukira nawe twabura uko tubishura ndumva gituje urumva bituje noneho rero niba wumva bituje bazi reka dukomeze tugere mu rugo sibyo aho hano ni he ushaka kunjyana radiyo n'ibiki byose rero ngomba gufata nimero icyo kiganiro wacyumvishe asanga hapi bari kuvuga ngo bavura ibintu ngo by'uburozi ibintu byinshi cyane njye kuzafata nimero zabo noho njye mbahamagare tuzagera sibyo urakoze kuba binyemereye naho ubundi de urabura ko ni ikibazo ni ikibazo kandi gikomeye kwa muganga bavuze indwara baragusezere kandi tugeze mu nzira ukaremba umeze nabi peshi nahandi naho dusigaje ni ukujya bakagusuzuma bakareheba sibyo twajyayo ryarise urumva ntari buramukire reka ndaza kubyumva uyu munsi ndeko mba cyane nshaka ijoro nimero ejo ko byagenda kose ndaba ndazibonye ejo tuzagenda sibyo tusigo turagira mu rugo dute koko ihangane deo ihangane tugere mu rugo sibyo mana yanjye usubwo ko ndi umuntu wabara kugize gutya ku shamfa isi umurenzi mu maherukana murenzi eh
turaherukana aba kurwaje neza na kibazo sha nako batagize ngaho ihangana tujye twari ko bagira mu rugo sibyo Nu, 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 hari umuntu hari umuhungu wabafotoreye mu bukwe yitwaga Dani uko byumva yigize kugira ikibazo hari ubuntu hari ubuntu Toni yigize ubwe bose wanjye yamuha amafaranga 500 arabifata rero arabimu noneho uwo ngo Dani arangije amafaranga yabo bije ikintu cyakurikiyeho z'ibintu byabaye nuko umuhungu afunze uko muhungu afunze abakubwiye akakubwira Toni wari kayita no washa kumwe niba arabikorera ngo nga ubwo rero reka kubwiye nukomeze urakarambo sinkikubara mu giti zanye ndakubara nk'umuntu wapfuye kuko ngewe tuzanabikiye mu nazanajyana nawe sinjye bandanya bisa genzana bandanye ahubwo duhangane nawe uhangana nande uhangane na boss wawe umurushiki urumurusha amafaranga kubyo bajye guhangana na amafaranga nyaka reka amafaranga akora byose weho yatanga amafaranga mukahita bakwica mu masegonda make ya cyane muri rero ko ko kugira ngo ikiza gitsindwe niki reko ahubwo ikibi ahubwo inuza ikiza cyatsinda iki so bivyo bintu usimpizera mu kibufata n'icuti n'ubwese ko yabameze kose no yabarije te yabameze gutegije ntuzamwize ko umuntu ni mugari umuntu ni mugari kurusha isi wanzuna na bibi ndetse ko ngiyeho ndije ubwo ibintu urimo kumbwira ntabyo nzi na gatoya ntabwo napfa kubyemera nta ndabyibonera ni gute waba udashaka kuntiranya na bose ibyo bintu byizere gute niyo mpamvu udashaka kuva hano kuko cyo mubwira ari ubuswagami Nu, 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 nu,
Oh, wabaye bize. Sindi modaka. Ubare murambira ngo cyarye. Umwanzuro wafashe warabukereje. Umwanzuro nafashe na utekeje obete. Ya umusaza wange aragiye. Nyago nashakaga kujyana nawe mu rugo kuko umusaza wange arabishwe nameze. Noneho no mu rugo nawe yagiye n'umujenya n'iki no mu rugo nago. Nago bimeze neza. Nago nawe kumukurikira ngo tujyane. Cyafite ababaye nyina avuga nabi kandi birumvikana niba muze yari yanga gutumye akagenda nawe atagutwaje nago yari kugira ikibazo. Gusa nyine pe umwanzuro wafashe ni mwiza. Ndanawe ushigikiye. Nanjye nabigizemo uruhare kuko nari nkuza uburyo wari umaze iminsi umerewe wiruta rwose bete sinshaka gusubira hari ahantu. Nanjye nagerageje kuganira nabo ndabibumvisha nyine mbabwira ko atari byiza guhatiriza umugore. Bete buriya muntu nta kuntu aba atagize pe nta kuntu umuntu aba atagize. Nta musaza wanjye nawe ntabwo yabishaka ko duhita tujyana ariko nanjye ntabwo numvaga ko mpita ngenda ku kanya rwose. Ni byiza. Ni byiza kandi warakoze gufata uriya mwanzuro kandi ikintu kimwe usabye urabona nubwo byagenze kuri ya wenda ukaba warasigaye muri buriya buryo ukurikije umujinya musaza we yatwaye sinzi uburyo ubu ngubu bimeze mu rugo wenda sinzi ubusobanuro yabahaye aya musaza wanjye yubaha ababyeyi ntabwo yakubwira ndagira ngo nawe ufate umwanzuro muri iyi minsi ugende ujye mu rugo ntabwo umubwiye ngo ugende ujye kuriya mugabo wawe uzagenda ujye mu rugo njye mu rugo kwa papa uganire nabo ubabwire impamvu ku buryo nabo babasha kukumva wenda ubabwira kuri telefone urabona ko wavuye wamaze kuva ku mugabo ugahita uhera ko wizira inaha wenda ntibabashije kumva n'impamvu akaba niyo mpamvu bakomeza kugwatiriza babona umugabo aza gusemba bazi bati genda genda uzagenda uganire nabo. Sebete hari umubyeyi n'umwe wakwemera yuko njyewe ni ibintu maze kubona nta mubyeyi n'umwe wemera yuko umwana we washobora kuva ku mugabo akatuza gutyo gusa nawe wabona ariko nuko batazi ibibazo umuntu ahura nabyo nyine ntabyo ntabyo baba bazi niyo mpamvu mvuze ngo nawe ugomba gufata umwanya vuba muri iyi minsi kabone nubwo wagenda ukabibabwira ariko ukenigarukira ababeti papura muzi papa we yanagushorera akanakujyanayo. Nanone ntago ari byiza kuguma inaha utagiye ngo uganire nabo kuko urugero urabona yagiye gufata Shema amwohereza inaha ngo aze akutware hari impamvu rero bisaba kugira ngo byibuze wonyine ubwite ugende ubicanye. Champeti nzagenda nabo wenda inyuma ukagaruka ariko buriya ni byiza sibyo nabo babasha kugira gute gutekereza bakareba si umwana ni iyihe impamvu ukabibumvisha kandi byarangira neza. Shabeti rero hari n'ikintu nashakaga kukubaza nubwo twibanze mu byanjye ariko hari ikintu nashaka kukubaza. Niko ntuze uriya mwana murumuna wawe mujya muganira Aline tujye tuganira ujye umufata ukamwicaza hasi ukamuganiriza. Ese urumva umwana ungana kuri iyo urabona imyaka agezemo urumva naterereriwe kandi nta wundi afite inaha usibye ngiye mukuru wagomba nambwiye ikibazo uzajya ugira ajya mbwira kandi nanjye ngerageza kumuganiriza. Rero uriya mwana ageze mu gihe kibi wanageze mu myaka mibi iyo kwitwara uko yumva yishakiye gerageza umuhozeho inyigisho muhozeho inyigisho muhozeho kuba yagira gute se umwereka ibyo hanze ukuntu bimeze umwereka n'abantu ukuntu nyine bihagaze bimeze n'imyaka yiwe atagomba kwitwara uko yumva yishakiye. Sha imereka nkubwira ibisi ibintu wanyigisha pe ntabwo ari ibintu byo kunyigisha gusa ni byiza nawe kubimbwira ariko pe nk'umuntu mukuru kuri we ngerageza kugana nawe kenshi imyaka agezemo ndayibona gerageza byibuza ava ku ishuri agira ate ugerageze byibuza ujye wicara umugani. Bakunzi ba filime nyarwanda umva ko warebye nyinshi iyiyo nagahebuzo amarira ya Lydia. Muramukazi wa Lydia ntamukunda arashaka kumwirukana byakomeye. Ntakazi ubu ni wowe mukobwa w'igitangaza nabonye ubaho ntakazi fatwa
Sohoka mvira mu rugo. Musaza wa Linda ari we Felix we ntaga bishaka ari kwiya mu mugore we ari ku mugore nta byumva. Cunga umunwa wawe. Ahubwo reka nkubwire. Listen to me carefully. I give you last warning. Ariko narumwe. Ako umva sinca kuma ngo nakwisa umugore wanje. Nkuziza amaraso yanjye. Ku rundi ruhande Bienfait ni umukongomani ufite amafaranga afite ibirombe muri Congo nukwirwa sambanya abakobwa none karabaye arashaka na Linda ariko ngo amugire umugore. So witwa nde? Ese arabigeraho? Zaina na Linda byo birarangira bite kadashaka yuko umwana we amwikoza kurikirana ni filime iri guca kuri YouTube channel yitwa The Same Blood TV. Manuka gatoya urayitwibona kuko aka kanya tuvugana yahageze faranga. Okay. Nao kitaka neza kutafutia tu sai sai. Hapana, siwezi fanya vile vitu. Sasa namlipa. Ndio, namlipa. Sasa nafanya kazi. Ametumika na posha pata na posha poke.